kinimba ineri nyemeza ko naratungurwa intambwe neye satana kifuza ko nsubira inyuma anitiriza naramanye imbere y'inteko nkuru y'umucamanza atazi yuko Yesu yambabariye yabikoreye Gorogota ku manywa y'ihangu isibire ibyo satani yaturegaga bihinduka nka zero icyo yansabye cyo si ikiguzi n'ubusa busanjye mbibabwira ni ukumwizera nkaba muri we satani maze bikamuyobera byabaye zero yewe satani we Yesu yabinduye buri buri abamwizera ntibanyeganyezwa bubatse ku rutare Shano bushobozi burenje jurugero umutabazi we watabaye uwari wiyahuye akaboneka katuyamba mazamateka gahinduka iyo yumvise satana teruye birega turega aramureka kabivuga byose uko bingana maze Yesu wanjye mwijwa tuja ati nta n'ibindi usigaje byarangira kavuga ati naramubabariye yabaye zero yewe satani we Yesu yabinduye buri buri abamwizera ntibanyeganyezwa bubatse ku rutare amatara mwitegure dusezere imiruho dore ibitotsi bifasha bisi barawunikiriye mwe mubonezi imitima yanyu satana atabayobya tugiye kogogwa iki kirere dusanganire Yesu adukize ibyago bisuma nk'umuhengeri mu nyanja reka dushime muhabwa mundu akwiye icyubahiro tumuhimundu tumuha amashyi kuko ari byo bimukwiriye yabaye zero yewe satani we Yesu yabinduye buri buri abamwizera ntibanyeganyezwa bubatse ku rutare Sezera, baza sezera, baza sezera, baza sezera.